Yes, ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza. Nizere ko ibyo uri gukora byose biri kugenda neza. Nizere ko imirimo itandukanye mugenda mukora biri kugenda neza. Njye nitwa Zanda, niyo mazina yanjye, ariko nanone hano ni kuri The Town Show, ahantu honyine ushobora gukura amakuru y'imyidagaduro yizewe agiye atandukanye ndetse anacukumbuye rimwe na rimwe. Ayo ni amakuru uba ugomba gusanga kuri The Town Show. Nkwaye ikaze rero mu kiganiro cyacu. Nizere ko wakanze subscribe, ariko nawe utarakanda subscribe, reka uyu munsi nturenga udakanze subscribe. Tujye tubana umunsi ku munsi, kubera ko hano tugezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Ariko kwanza numara gukanda subscribe, nawe uzagenda ubibona. Nzi ko uzasanga wari waracitswe cyangwa se wari waratanzwe. Hanyuma reka nkwe ikaze rero, ni uko nguko tugiye kwinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Reka nkwikaze rero, nkwikaze amakuru y'imyidagaduro. Uyu munsi tugiye kuganiraho ni amakuru agiye atandukanye, ariko ndaza guhera mu Rwanda nk'uko mumaze kubimenyera. Nkubwire yuko nyuma y'imyaka 7 witwa Jules Sentore abaye ateguza ikindi gitaramo. Uyu nguyu rero yitwa Jules Sentore, wari umaze igihe adakora igitaramo, akenshi akagaragara mu byo yatumiwemo cyangwa se abavandimwe be bakoze. Uyu nguyu rero akaba yamaze guteguza icyo azakorera muri Kigali Universe iherereye mu mujyi wa Kigali rwagati, akaba azagikora ku itariki 29 ukwezi kwa gatanu cyangwa se kwa Gicurasi muri uyu mwaka wa 2026. Muri Kigali Universe rero, Jules Sentore yemeje ko ari naho azumvishiriza abakunzi b'indirimbo zigize album ye nshya yise Umudende. Ati: "Ni igitaramo nabonye abantu bakiriye neza, by'umwihariko abakunzi banjye. Abenshi bambwiye ko bari bakumbuye ko dutaramana, kandi rwose igihe cyabo cyageze, nibaza bazishima." Ndetse kandi aravuga ati: "Rwose nibaza ko ndetse bazashira inyota cyangwa se nzabamara inyota." Muri iki gitaramo rero, Jules Sentore azaba amurika alubumu ye nshya yise Umudende, yasohoye muri 2025 nyuma y'imyaka irenga 3 yari amaze asa n'uwafashe ikiruhuko mu muziki. Iriho indirimbo rero zitandukanye, ariko zimwe muri zo ni iyitwa Rutemikirere, hariho iyitwa Ikirenga, Urumamo Inka, ndetse akaba yarayikoranye n'uwitwa Rugaba, Inkuru y'Abahungu, Juru Nyamibwa, Umutasi, Indamutsa yahuriyemo na Bakuri, Karimi usa n'u Rwanda, Minwanziga na Nkuyo yakoranye na Nkuba. Yatunganyijwe mu buryo bw'amajwi rero n'uwitwa Madebeat, uri mu bafite izina rikomeye mu muziki w'u Rwanda, akaba ariwe watunganyije ino alubumu yise Umudende. Kandi Jules Sentore yaherukaga gutegura igitaramo hano mu Rwanda muri 2019, ubwo yakoraga icyo yise Inganzo. Iki ngiki cyitwa Inganzo Yaratabaye, ngira ngo niba mbyibuka neza abantu wenda bari barakigiyemo. Cyabereye muri Camp Kigali. Icyo gihe Masamba Intore kimurikiyemo inkoni ndetse n'ikimenyetso cyo kumuragiza injyana gakondo. Ubwo rero ni uko nguko bimeze. Ni alubumu tuzaba tujya kwishimira muri rusange nyuma y'uko 2019 twishimye. Uyu Jules Sentore atuzaniye ibindi byishimo byo kutumurikira iyi alubumu yise Umudende. Ni uko nguko bimeze. Ngira ngo Abanyarwanda mukunda Jules Sentore muri rusange ni ukuzajya kumushyigikira, ariko nanone ntabwo ari ukuvuga ngo mukunda Jules Sentore gusa, no kuba ukunda umuziki nyarwanda ubwabyo bikwiye gutuma ujya gushyigikira iyi mpano y'u Rwanda, cyane ko Abanyarwanda kimwe mu bintu dukunda harimo gakondo yacu, hakabamo ndetse n'indirimbo za gospel cyangwa se indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ubwo twizere ko tuzaba tujya kumushyigikira mu kwezi kwa gatanu. Hanyuma reka mpite nerekeza ku witwa Prince Kiiiz. Uyu nguyu akaba ari umuhanzi akaba na producer, bamwita Ishimwe Prince wamamaye nka Prince Kiiiz mu gutunganya indirimbo. Ari mu mujyi wa Bujumbura rero mu gihugu cy'u Burundi, aho ari mu bikorwa bigamije kwagura umuziki we mu rwego mpuzamahanga. Bivuze ko ashaka gukora ibintu ku rwego rw'u Rwanda akabishyira international. Mu kiganiro rero yagiranye n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye birimo na Inyarwanda, Prince Kiiiz yatangaje ko uru rugendo rufite intego yo gukorana n'abahanzi batandukanye bo mu Burundi barimo Kirikou Akili na Double J, mu rwego rwo guteza imbere impano no gusangira ubunararibonye. Hanyuma kandi yagize ati: "Ni urugendo rugamije kwagura uburyo nari nsanzwe nkoramo cyangwa se ibizwi nka production. Akenshi tubihuza no kwiga, aho uhura n'abahanzi mukaganira, bakagusobanurira imikorere yabo n'umuco w'igihugu cyabo, bikanagufasha kunguka ubumenyi." Prince Kiiiz yavuze ko nubwo afite gahunda yo gukorana na Kirikou Akili na Double J, adashaka kugarukira aho gusa, ahubwo ari gushaka n'abandi bahanzi bo muri iki gihugu bazafatanya mu bikorwa bye mu gihe kiri imbere. Uyu muhanzi rero Akaba n'umutunganyamiziki kandi yavuze ko muri uru rugendo ateganya no gukora amashusho ya zimwe mu ndirimbo ze mu gihe yaba abonye uburyo bukwiriye bwo kuba yazikora. Prince Kiss asanzwe azwiho gukora indirimbo zakunzwe zirimo Lala ya Chris Eazy yakoranye na Kirikou Akili. Uretse gutunganya indirimbo rero z'abandi, yaherutse no kwinjira mu muziki nk'umuhanzi wigenga, aho yamaze gushyira hanze indirimbo ze bwite zirimo Samantha wa Danger n'izindi zitandukanye yagiye akorana na Lalen. Uyu nguyu akaba binavugwa yuko ari umukunzi we, nubwo we ngira ngo nta henshi arabivuga, ariko ubona bakora utugeste twa hato na hato two kuba bagaragaza ko ari abakunzi. Ntabwo tubihamije kuko ntabwo tubizi, ariko uko bigaragara nyine gake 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 agenda berekana utugeste two kuba bashobora kuba bakundana, kandi bikanavugwa yuko ari iby'igihe kirekire kabisa. Urukundo rwabo rwaba ari urw'igihe kirekire, atari ibya hafi aha ngaha bya byo ngo abantu muhise muhura ngo muhise mukunda. Binavuga yuko bashobora kuba bariganye ku ishuri ry'umuziki ku Nyundo, abangaba nyuma bakaza guhitamo kuba bakundana. Nyuma reka nerekeze kuri Element Eleeeh. Uyu nguyu rero uri mu bahanzi bagezweho mu muziki w'u Rwanda, yashyize hanze indirimbo nshya yise Ayaya bakoranye na Joshua Baraka ndetse na Bien-Aimé. Icyakora iza kujya hanze amashusho yayo atarakorwa. Uyu nguyu rero akaba yahamije ko igitutu cy'abafana bayimusabaga aricyo cyatumye afata icyemezo cyo kuba yayisohora idafite amashusho. Hanyuma kandi iyi ndirimbo yagiye hanze nyuma y'iminsi mike uyu muhanzi ayiteguje abakunzi be, ndetse ko igihe akaba yaratekerezaga ko izasohokana n'amashusho yayo, icyakora birangira ayisohoye mbere gatoya. Ariko kandi mu kiganiro cyihariye Element yavuze ko ubwe yifuzaga gusohora iyi ndirimbo yamaze kuyikorera amashusho, ariko kubera ubusabe bw'abantu bari bamaze kumenya ko ayifite byatumye ahita ayibaha. Ariko kandi bivuze ko yari ayifite ari audio, ndetse atekereza ko izasohokana n'amashusho yayo, ariko ntibyakunda, igitutu cy'abafana kiza gutuma ashyira hanze iyi ndirimbo. Ni imwe mu ndirimbo ziri gukundwa cyane haba hano mu Rwanda, muri Uganda ndetse no muri Kenya, cyane yuko ari indirimbo ihuriyemo ibihugu bitatu, ngo ni Element wo mu Rwanda, Joshua Baraka wo muri Uganda ndetse na Bien-Aimé wo mu gihugu cyo muri Kenya. Uyu nguyu rero Element akaba yavuze yuko mu gihe cya vuba bishobotse amashusho y'indirimbo nayo ashobora kuzajya hanze byibura Gicurasi hagati, amashusho y'indirimbo ashobora kuzajya hanze. Joshua Baraka rero wakoranye na Element ni umwe mu bahanzi bagezweho muri Afurika y'Iburasirazuba, ariko akaba nkafatwa nk'uyoboye abandi muri Uganda, bivuze ngo ari imbere cyane cyangwa se kuri frontline mu gihugu cy'Ubugande. Uyu muhanzi rero akaba afite indirimbo zakunzwe cyane zikiri no gukundwa, harimo iyitwa Long Place ndetse n'iyitwa Morocco n'izigiye zitandukanye. Ni mu gihe Bien-Aimé we wamamaye mu ndirimbo nka Final, Too Easy n'izindi nyinshi zirimo iyo foto yakorewe na Bruce Melody n'izindi zigiye zitandukanye. Ayo nguyu nawe akaba akomeje kugenda abica bigacika, by'umwihariko agenda agaragaza ubunararibonye cyangwa se ubuhanga bwe mu kuririmba n'ibindi bigiye bitandukanye. Aba ngaba rero bakaba bavuze ko indirimbo yabo y'amashusho ishobora kuzajya hanze mu gihe kitarambiranye, ariko nanone mu kwa gatanu. Mu kwa gatanu ntabwo ari kera turi cyane yuko turimo turasoza ukwezi kwa kane. Ntekereza yuko mu kwa kane, mu kwa gatanu ntabwo ari kera, amashusho muzaba muyabona. Hanyuma reka mve mu Rwanda nerekeze no hanze yarwo, nkubwire ko mu kwizihiza imyaka 20 ishize urubuga rwa Spotify rutangiye gukora, rwashyize hanze urutonde rudasanzwe rugaragaza abahanzi ndetse n'indirimbo ndetse na alubumu byakunzwe cyane kuva rwabaho. Nuko rero ku nshuro ya mbere uru rubuga rugaragaje uru rutonde rusesenguye hagati y'imyaka 20 y'ukuntu isi yagiye yumva umuziki ndetse n'ibirimo podcast ndetse n'ibitabo by'amajwi bizwi nka audiobooks. Ni imibare igaragaza neza uko uburyo bwo kumva umuziki bwahindutse ndetse n'abahanzi bashoboye kuguma ku isonga mu bihe bitandukanye. Kuri uru rutonde rero rw'abahanzi, uwitwa Taylor Swift niwe uri ku mwanya wa mbere nk'umuhanzi wacuranzwe inshuro nyinshi kurusha abandi mu mateka ya Spotify. Hanyuma kandi nkubwire yuko akurikiwe na Bad Bunny umaze imyaka mike ishize agaragaza ubukombe cyangwa se gukomera, ubudahangarwa bwe mu muziki wo ku rwego mpuzamahanga. Aba bahanzi rero bakurikirwa n'ibihanganye nka Drake ndetse na Weeknd na Ariana Grande, nabo bagiye bagaragaza ko bagiye bumvwa kenshi. Nkikubwira rero kuri Drake, ni inkuru ngiye gusorezaho, ariko ikaba ari inkuru idasanzwe kuko maze kukubwira Drake, reka mpite mukomerezaho n'ubundi. Uyu nguyu Drake ni umwe mu byamamare bikomeye hano ku isi, by'umwihariko ku bantu bakunda imiziki ya hip hop. Reka mubwire yuko rero uyu nguyu Drake agiye gukorera igitaramo i Kigali. Umuraperi rero. Uri mu bakomeye ku isi nk'uko nari maze kubikubwira, bamwita Drake, ategerejwe mu Rwanda mu gitaramo kizabera i Kigali tariki ya 10 Gashyantare 2027, nk'uko bigaragara ku mpapuro zimenyekanisha uruhererekane rw'ibitaramo bye yise Drake Frees the World Tour. Rero muri urwo rugendo Drake azazenguruka imigabane itandukanye, ariko ku itangiriro cyangwa se ku ikubitiro muri 2027 azaba ari ku mugabane wa Afurika. Muri ibi bitaramo rero, ubwo azaba ari ku mugabane wa Afurika, azatangirira i Cape Town tariki ya 8 Mutarama 2027, ndetse azakomereza Johannesburg tariki ya 9 Mutarama 2027, nyuma azerekeza i Lagos muri Nigeria tariki ya 16 Mutarama 2027, mbere yo gukomereza i Cairo tariki ya 23 Mutarama. Urugendo ruzakomereza muri Morocco aho azataramira i Marrakech tariki ya 23 Mutarama 2027, ndetse na Casablanca tariki ya 23 Mutarama 2027. Nyuma yaho nibwo azagera i Kigali tariki ya 10 Gashyantare 2027, akomereza i Nairobi tariki ya 13 Gashyantare 2027, Rwanda tariki ya 15 Gashyantare 2027, ndetse na Abidjan tariki ya 17 Gashyantare 2027. Azasoza ibitaramo bye muri Afurika anyuze i Dar es Salaam mbere yo gusoza i Gaborone tariki ya 24 Gashyantare. Drake kandi, amazina ye bwite cyangwa se amazina ye nyakuri ni Aubrey Drake Graham, akaba ari umwe mu bahanzi bagize uruhare rukomeye mu guhindura isura y'umuziki wa hip hop ndetse na R&B ku isi. Yatangiye kwamamara muri 2009 bikesha mixtape ye yise So Far Gone yakunzwe cyane, irimo indirimbo nka Best I Ever Heard. Iyi mixtape rero yafunguriye amarembo yo gusinyishwa na Lil Wayne mu nzu ya Young Money Entertainment. Akaba rero ategerejwe mu Rwanda muri 2027. Reka ngushime rero wemeze kukwifuriza ibihe byiza, nizere ko komeza kugubwa neza. Iyi bayita The Don Show, nugenda udakanze subscribe, tuzasubira mu makuru yacu y'ubutaha.